Injira. Bimeze bite? Urabura. Bimeze bite? Neza. Kimwe mu gitondo saa tanu z'umugoroba. Sitani mbese ni iki? Bobo uzi uburyo wagira akagukabya nubwo ufite iyo mpamyabushobozi. Sinakirwa nk'upima kuko nabibonye ufite akabazo ko mu mutwe. Basi mbaza uko byagenze ngo bimere kuriya. Vuga twumve wafashwe ute, umeze ute muri aka kanya? Byari imisonga. Imisonga ya byatanze ari imisonga yo mu matama. Ibure cyane. Imisonga yo mu matama. Iyo ni process bita photosynthesis. Iyo process iragenda igakangura imyunyungugu yo mu majigo bikazatinga amatama. Mbwira iyindi. Witonze ko byambuje no kwirira igemero cyane byabyimbye bingana n'ibirenge bya Sengunja. Mbwira iyindi ndwara. Byatangiye ari ugucibwamo njya kwa nabutumwe ukajyanga ibibera igoma biri kubera muri tuwarete. Okay, ufata irihe funguro? Nubwo nyine kurya bisa nkaho biri kundonga muri iyi minsi, naherukaga kurya ku bakangarira ubwo zari voka twari twagize gutya turatarura hanyereye mu voka 8 ariko mbona bazanye n'amata nanjye ntabura kuyamaza byari voka n'amata burera. Ubwo ngubwo igifu ntabwo urakiherera. Reka reka kuva muri iyi minsi ntaho igifu nabwo se si birimo. Okay, ibi ni mu gitondo saa sita nimugoroba. Koko mwana yawe ubwo se ndi uziko niba utabirya ushobora kuba utari ariko ukaba urusha ubwenge n'inka. Iyo naba narize ko ngo ufashe ubwenge bw'inka uburutisha ubwanjye. Okay, urafata ibi bine ibyago uzagaruka mwe 8 mu gitondo saa sita nimugoroba. Cyane naba ngiye gupfandikaho 2. Reka reka ushatse kumfobya n'amashuri nize. Ubwo se ntabwo ushyira mu gaciro akabaganga mwabaye umuntu naza bishyuye mituweli ntayabonye. Fata ibi ngibi uzagaruke n'ibyanga nk'uko mbikora. Aya mbonye utabyanditseho kumana ibinini byawe. Okay. Ukandikaho 2. Ubwo genda inzoka zizakwica. Nawe yase nawe nishakira. Iriya process nakubwiye iyo igeze noneho mu gifu. Ntagira ngo ni photosynthesis. Photosynthesis. Iragufata igahita itangira gushwanyaguza ibifu. Rimwe na rimwe ugasanga uri kubinyuza mu kanwa. Narebe 8 shyiraho 2. Nuko nakubwiye ntongere kumvugisha menshi. Oya, dogiteri oya. Akira. Oya, oya, oya. Nuko bimeze. Oya, shyiraho 2. Si ivuriro ryawe ntabwo mvamo. Uragenda. Oya, shyiraho 2. Nuko nakubwiye. Shyiraho 2. Ushaka ko mbikuba kabiri. Shyiraho 2. Nibyo. Shyiraho 2. Wimvugisha menshi. Shyiraho 2. Wimvugisha menshi. Shyiraho 2. Wimvugisha menshi. Shyiraho 2. Ase warasaze. Shyiraho 2. Muhamagarira abashinzwe umutekano. Shyiraho 2. Muhamagarira abashinzwe umutekano. Amanini yawe. Zanashyiraho 2. Ndamuhamagarira abashinzwe umutekano. Shyiraho 2. Genda haguruka kwa. Aho se ndarwana iki? Mwana genda. Bimemva ko nazajya nza kubikunywera imbere. Aho genda. Si 2. Nushaka uzabigenda genda. Oya. Ko ndishyura 2. Uravugana n'akarere ka Bugesera rumaze kubaza. Alo? Yego. Yego yego. Muri akarere ka Bugesera hari umuntu wifuzaga kuvuga ibijyanye n'umutungo wawe. Inde? Meya. Meya. Meya mwari bimeze bite? Ni neza. Alo? Ni umva nifuza kukuganiriza ku bijyanye n'umutungo wawe. Ku bijyanye n'umutungo wawe. Amatungo? Cyaro ubwo niyororeye mwa mugiye kuwutwara. Oya ntabwo ari amatungo ni umutungo. Wimukanwa se cyangwa utimukanwa? Ni imitungo. Amaraso. Uyu mukanwa mwa aribwo yanjye nifite nayo murayitwara. Oya, kubera ikibazo cy'ubutaka bukeya mu gihugu cyacu, twifuzaga ko ubutaka bwawe twabugabanya ugasharingaho n'abandi. Gusharinga mwa nuko tuheruka bitogosheje none nguko ibirungo byabuze turabikaranga. Gusharinga ntabwo ari ugusangira, ni ukugabanya n'abandi ku butaka bwawe kubera ikibazo cy'ubutaka. Se mwa urubyiruko nzamwishyura iki? Ngari muri primaire ubwo nzamwishyura iki? Ubona nabyo yanze. Ok, kuri 25 reka tubikumenyeshe, tuzaza gukora icyo gikorwa. Oya, sha iyo nsenga ntabwo ari bayani, sha izakunangura utarangira. Urazi umuntu ukwifuriza ibyo bintu? Oya, sha iyi ntego yambaza kirengera ubwandu nabwo mukorere mu ngano nuko byakemewe. Nuko mubwiye ko nakora 25 kandi asemeya ndagakubise. Nakoze nabi n'ibiryo nari nibwo mugiye kubitanga, ubwo nzagenza gute ku Mana? Ibintu Adamu yakoreye muri Edeni ibyo ngiye kugabo. Oya, sha meya irakunangura utarageraho tu tangara. Muganga n'umurwayi byari byagoranye, sibyo? Byari byagoranye, ariko ntekereza yuko akandi gashobo mfite ko karenze akambere byanga bikunze, sibyo? Mubonye badafite impano, nibabona umwanya uhagije wo gutegura ibibazo ibintu nababwiye nimugoroba, urumva badafite urwego ruhagije. So rero twisanze dufite challenge yuko kebo yanze idutuma tubona amajwi, kandi twe dufite abaririmbyi bafite amajwi. Noneho bari bagerageje no gukoresha beat, ibaze yuko baraye bayikoresheje none ikaba yanze gukinira. Bazadutamo undi munsi. Mfite ubwenge bwinshi, nakongera n'ubwanjye mfite budahagije.